Abasazi babiri bari bagiye gutoroka muri gereza, maze umwumvaga ko ashobora kuba ari muzima, ati genda urebe niba urugi rufunguye turarwica, cyangwa niba hari urukuta rurerure kugira ngo turusimbuke. Undi nawe aragenda asanga nta rukuta nta n'urugi, ahita agaruka abwira wa wundi ati ntabwo bigishobotse gutoroka pe, kuko nta rugi ruhari nta n'urukuta.